Shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe aho muri hose. Urukundo rwe ntitwarugereranya n'ikintu cyari cyo cyose. Muri iyi si muri ubu buzima nta kintu cyiza nk'urukundo twakunzwe. Warakunzwe cyane biruta ibivugwa, biruta ibyuzi, biruta ibyo utekereza. Nawe gushaka kw'Imana nuko akira urwo rukundo, emera gukundwa, emera urukundo wakunzwe, emera kwemera kwemerwa wemewe. Harega abantu benshi nibo biyirukanaho bashyizwe, abantu benshi nibo bahunga ntawe ubirukanye. Data gushaka mu rugo rwe agushaka aho ukwiye kuburi. Uri umwana, yakuremeye kugukunda, yakuremeye ngo use nawe, yakuremeye kugira ngo akuzane mu bumana, gusangiza icyo afite ngo ubeho ubuzima bw'Imana. No, ni yakuremeye impamvu nziza rwose. Ndetse nicyo gituma dusobanura muri Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana umurongo wa kane ngo ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka. Kuko kwari ariko turi muri iyi si ntabwo atubwira ngo hari ibintu mugiye gukora kugira ngo muse nawe. Oya, aravuze ngo ahubwo mumenye ko musa nawe, ndi guhamya ko musa nawe. Iyo ni Yohana. Glory. Ngukwasa niko natwe dusa, ngukwari niko turi. Mwumve rero ubwira buraha. Nyine ubwira buraha bumeze nko kwireba mu ndorerwamo. Iyo utangiye kubona ko kwari ari kuri, akaba ari byo witegereza. Ukajya ubona ko ukwari ari kuri, dore hari ikibaho. Uhindurwa n'icyo uri kubona. Uhindurwa ku rugero nawe utasobanura, gusa n'icyo ngicyo uri kubona. Kuko kwari ariko turi muri iyi si. Can you imagine? Na dufite inkuru nyinshi zivuga ngo urabizi ngo muri iyi si nibishoboka muri iyi si. Urakorera iki cyanditswe? Ugiye kugikuramo. Kuko kwari ariko turi muri iyi si. Oh. You see, Kristo ntabwo ari icyitegererezo cyawe. Kristo ni we shusho yawe, ni ukusa, ni kumeze. Kristo ni icyo uri cyo. Kristo ni kusa. Noneho iyo ubibonye gutyo, ibikubaho ni igitangaza. Ibikurikiyeho byose si wowe ubikontrola. Intego y'Imana ni uko wibona gutyo, too simplement. We wibona uko ari ni kuri. Ubyibwire ko ari kuri. Ibisigaye bikorwa n'icyo uri kubona. Kuko iyo twitegereza mu ndorerwamo, tubona ubwiza bw'umwami ngo tugahindurwa gusa n'ubwo bwiza. Uko duhindurwa gusa n'ubwo bwiza nicyo gikorwa iyo twe turi kwitegereza mu ndorerwamo. Yirukira mu ndorerwamo ubona wowe. Muri make nitureba Yesu ngo tubonetwe. Ndagusengera ngo ibi bintu byumve, ubihishurirwe, ubimenye. Uruhuke, uruhuke, mbega umutwaro ukuvaho. Imitwaro bitwikoreye, ijambo rivuga ngo umutwaro bakwikoreje zagukurwaho no gusigwa. Gusigwa se ni iki? Ni Kristo. Kwanza nta nubwo ari abera yabwiraga. Anyway, nacyo niyo twahaguma. Umutwaro bakwikoreje zagukurwaho no gusigwa. Shall be broken. Shall be destroyed by the anointing. Who is the anointing?
What is the anointing? Gusigwa ni iki? Wasizwe ninde? Mesia, Hamashia. Kristo, Christos, uyu Kristo uvuga Kristo ni iki? Nugusigwa, bivuze gusigwa na umwe w'umutwaro. Nugusigwa kugenda Kristo ubwe. Na Kristo muri yo bishatse kuvuga gusigwa muri yo. Naravuga ngo niba hari umutwaro bakwikoreje uzawukurwaho no gusigwa. You are anointed, warasizwe kubwo Kristo uri muri wowe. Nanone tubyita umwuka w'Imana muri wowe. Yohana ni wavuze ngo uko gusigwa kuguma muri mwe kandi ukabigisha ibintu byose kuburyo mudakeneye undi muntu ubigisha. You see, iki ni icy'ingenzi ngo kibone. Nta bintu byinshi bihari, hari ikintu kimwe, hari umuntu umwe, Christ niwe message, niwe butumwa bwiza. Suko gusigwa kuri mu kumenya no guhishurirwa yuko uko ari ni kuri. Ngaho mbwira, Kristo ni ibiki birara bimwirukaho nijoro. You see? Nawe ukavuga utse bigenda gute, ndi kuvuga ngo niwibona nk'uko ari. Ntabwo ukeneye kubanza ngo gusa nawe ngo ubone kubyemera. Ibyo si ukwizera, ibyo naho bihuriye. Ari kuvuga ngo ibona aka kanya uhagaze kuko ari mwiza ari kuri. Maze iyo shusho uri kubona itangire gukoremo umurimo. Wala. Iyo wibonye nk'umuswa uguma gutyo. Iyo wibonye hasi uguma hasi. Iyo wibonye mu mashusho atari yo, arega twangiritse kugwa kwabaye ku isi, ni uko utibona uko Imana itubona. Adamu ninde wamwirukanse? Ninde wamwirukanye? Yishaga mu biki se? Hari ikintu cyabaye ku maso ye? Imana iravuga ati ibi ni ibiki kumpunga? Si kuvuga turampungira icyo urajyaye? Uvuga ngo nushimira inde yawe ndihisha. Okay, kuko nabonye ko namba bisa. Ati si ibyo byo ninde wabikubwiye? You see? Hari ibintu twibwira. No muntu wa kera, the fallen mindset, kugwa kwabaye ku muntu, iyo myumvire tukibwira ko ari Imana iri kutubwira cyangwa tukibwira ko ari Imana tubona, no ntabwo Imana yamubonaga gutyo. Imana yo nta kibazo, nta cyari cyahindutse, ariko umuntu we yari yahindutse. Si Imana yaje kutwereka ngo ntabwo biciye muri Kristo, ntabwo mbabona nabi, dore ishusho yanyu ni jye, Kristo niwe shusho yacu, ukwari niko turi muri Yesu. Iki ni ikintu gikomeye. Soreze kuri uyu murongo wa nyuma 18 uvuga ngo mu rukundo nagare wa nyuma y'iki gice, ariko niho dusoreza. Mu rukundo ntiharimo ubwoba, mu rukundo ntiharimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba, kuko ubwoba buza n'igihano, kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Ni icyo nashaka kwerekana ku rukundo rw'Imana. Wao ndagira ngo birasobanutse, aruze ngo mu rukundo ni haba mu bwoba. Mu rukundo ni haba mu bwoba. Ufite ubwoba bwinshi bukuzuye, icyo ubura ni kimwe, no rukundo. Rukundo nicyo gisubizo cy'ubwoba, nabyo twari twabivuze. Rukundo rumara ubwoba bwose, niwo muti w'ubwoba. Fear will run away. Urukundo ubwoba butinya urukundo. Ubwoba butinya urukundo. Ushaka umuti w'ubwoba, no rukundo. Ariko arivuga ngo si urukundo rusanzwe, ahubwo ni urukundo rwatunganijwe, ngo ahubwo urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba. So please turubona, please tubone uru rukundo, tumenye urukundo biciye mu kubona Yesu n'ibyo yadukoreye, kubona Yesu ko ari we shusho yacu, urukundo ruratwuzura. Murebe nako bikora. Iyo mbonye ko Kristo ko ari komeze, ikinyuzura cyitwa urukundo, kuko birandenga. Naravuga okay, ibi bintu ni ibiki? Birandenga. Uko biri kundenga, urukundo ruri gutunganywa muri njye. My ngo kuko ubwoba buza n'igihano, kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Do you realize, muri kubona yuko urukundo rufite ubwoba buza n'igihano, muri macyo ubwoba bufite ingaruka. None reka mbizane mu bundi buryo. N'urukundo rufite igihano. Mbwira ibihano by'urukundo n'ibihano by'ubwoba, wahitamo ibihe. Mbishyire mu yandi magambo, ingaruka zituruka ku rukundo n'ingaruka zituruka ku bwoba wakwemera izihe. Urukundo ntako rusa. Ndagira ngo mwumve iki, nta kintu na kimwe kimara ubwoba bukavaho burundu bugashira nk'urukundo. Urukundo rukuraho ubwoba bwose bugashira, nicyo gisubizo cyonyine dufite. Rufite ingaruka nyinshi kuri wowe, rufite ingaruka, urukundo rufite ingaruka.
izo ngaruka ni izihe n'ubuzima bwuzuye n'ubumana bujojoba n'ubutungane buzanwa narwo n'energi n'imbaraga zidakama n'uburyohe buhindura aguze ikintu kiguhindura kandi kikuryoheye. Oh glory, urukundo ntiyari aravuga ngo kandi ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Uri kubibona? So biri clear, birasobanutse. Urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba bwose. Iki ni igisubizo cy'ubwoba. Urukundo mwibuka ubwoba burakuvanga bukagukripa bukakugira bukakumugaza bugatuma utabohotse bugatuma nta kintu na kimwe kikuzuye cyasohoka ngo kizagaraga. Nta mudendezo uturuka mu bwoba. No, si nawo mwuka twahawe. Umwuka twawe ni urukundo. Urukundo ni umwuka umara umwuka w'ubwoba. Ufite ubwoba ntiyari yashyikira urukundo rutunganijwe rwose. Impamvu tugomba gukomeza ku rukundo ni uko rukemura ikibazo cy'ubwoba, kandi iyo ubwoba bushize habaho productivity. Impamvu abantu bataba productive kenshi nta musaruro batanga, baba bameze nk'abanyagiwe n'ubwoba. Burya ubwonko bwabo nibukore neza, imitekerezo yabo nikore neza, imibiri yabo nikore neza. You see, ubwoba bwakuhinahina neza ntuvahure. Nk'uko urukundo rukubohora rwose ugatanga umusaruro w'akataraboneka. Urukundo ni saso. Imana isasa muri wowe n'imbere yawe kugira ngo yereho imbuto zitandukanye zitangaje. N'urufatiro n'ubutaka bubyara imbuto nyinshi zigiye zitandukanye. Love, urukundo ni imbuto rubyara imbuto, rurema imbuto, rushyiraho imbuto zarwo, rufite imbuto zarwo. Urukundo kandi ni Imana. Muri make urukundo rubyara ibintu byose bigendanye n'Imana. Ubumana butangira kugaragara muri wowe kubwo urukundo twakunze. Mwibuke si twe twamukunze, niwe wadukunze. Imana ishimwe kubwo urukundo rwe. Yaradukunze bidasubirwaho, kandi urwo rukundo dukwiye kurwemera kugira ngo rutunganyirize rwose, rukore umurimo warwo muri twe, dutungane. Murebe, twasubiye ku ijambo rivuga gutunganywa rwose, bishatse kuvuga iki? Umwuzuro, cyangwa se kuba mushyitse rwose. Ibi bintu byose biri kuvuga ikintu kimwe, gutunganywa ni kubaho kutari mu rukundo. Mureba aba banditsi bose bagiye babivuga. Twabibonye ahantu hatandukanye yuko urukundo arimo dutunganirizwa. Perfection y'Imana ikorera mu rukundo. Kandi si urukundo nk'uko navuze rusanzwe, n'urukundo twakunzwe. Allow God to love you. Emera Imana igukunde. Emere guhishura urukundo rwayo. Emere kwiyereka mu rukundo rwayo. Thank you Jesus. Nawe ndagusengera aho uri hose ngo wuzure urukundo rw'Imana, rusabe mu mutima wawe, rugukize, rukuvure, uhishurirwe uburyo wakunzwe, wowe mukundwa. Urwakire, urukoreremo, urugenderemo, ururyamemo, urubyukiremo, urwirirwemo, ururebereremo. Ruba maso mashya ureberamo ibintu. Niyagira ikintu na kimwe kikubuza kugendera mu mwuzuro w'umurage wawe, kuko wakunzwe bitagira akagera. Urukundo rukureho inzitizi zose zo wifitemo muri wowe no hanze yawe. Isi yawe ikumereze ibyiza byose wifuza. Amahoro ava muri rwo, gutinyuka, gushira amanga, kugira neza, bibi gikorwaho kigaragara kuri wowe no muri wowe. Ukomeze utsinde muri byose. Shalom, shalom. Dotekereje
Sumizuba ni nyenyeri zose.